muri rusange nk'abakinnyi ibintu byatuzanye anga turabizi tuzi ko ari ukuza gukira ni ikipe ya Mali kandi tukitwara neza tugatana insinzi mu byukuri muri rusange nta kibazo dufitanye nk'abakinnyi tora tuganira umunsi kuwundi twibukiranya icyatuzanye anga kandi twese dufite ubushake kandi dufite n'ubushobozi ndazi neza kubera Imana tuzabikora hanyuma iyo muganira umukino ubanza mwarawubonye mari mwarayibonye mu byo muganira mubona kuba kiri mugana ndetse na ekipe ari ekipe ubona koko kuri wa gatandatu yakinika ku buryo nta gihunga ndetse munatanga n'icyo cyizere ko abanyarwanda bashobora kwizera ko mukomeza yego byo biragaragara kuko umukino wa mbere tubye ukuntu byari bimeze ntabwo byari bibi cyizere cyo kirahari twabonye ko tugomba gutinyuka tugakina akenshi kwa tutarabamenyera ako twarabonye uburyo tugomba kwitwara ndetse nawe turukonda bize neza ko bizagenda neza kandi tuzatsinda abakinnyi benshi musanzwe mumenyereye tapi mu maklebe ndetse na timu yakiniraga ihuye ubu mwitoreje ku kibyatsi hari difference mubona bishobora kugera mu kuri match urebye hagataho ugende ku kibuga yanga byakunda kenshi umenyereye gukina ku itapi ku byatsi birakorohera cyane cyane akenshi n'abakinnyi baba barakinnye ku byatsi ni benshi cyane gusa tutagendeye ku by'ikibuga tuzagenda tuzitwara neza mu buryo bwose bushoboka